Kera Bakame yacuditse n'impyisi, biranywana, birabana, bishyira kera. Ariko Bakame ikababazwa n'uko impyisi irusha ubukungu. Nuko bukeye bwaho Bakame ibwira impyisi iti: "Reka ducuruze impu, ubukungu bwawe burusheho kwiyongera. Ndetse ungurize ibintu byo gutangiza, nzajye nkungukira." Nuko impyisi nayo ibitegera amatwi, irangije irabyemera. Nuko Bakame n'impyisi bitangira gucuruza impu. Zimaze kugwira, bikajya bijya kuzicuruza mu mahanga, inyungu ikabikwa kwa Bakame. Bakame imaze gukungahara irirwaza cyane, bwa bucuruzi burahagarara, ariko impyisi ntiyabyitaho. Nuko hashize iminsi Bakame irazinduka no kwa Mpyisi iti: "Yemwe abo kwa Mpyisi, mwaramutseho?" Impyisi iti: "Bwakeye, Baka." Bakame irihanganira ariko iti: "Nta miramukire yanjye, baraye baducucuye, badusahuye, ntibadusigira na busa." Ubwo impyisi igwa mu kantu, mbese isa n'ikubiswe n'inkuba. Bakame ibonye ko impyisi ibuze aho irigitira, irayishukashuka, iyibwira ko izabibyishyura. Nuko Bakame iragenda, ifukura icyuzi, yororeramo amafi. Amaze gukura ikajya ijya kuroba ayo yirira. Hashize ukwezi impyisi ijya kwishyuza Bakame ibintu byayo. Nuko Bakame iyibonye yakira neza cyane, yikoza munsi y'urugo, iroba amafi 10, irazana, irayateka, iyavanamo umufu uryoshye cyane, maze yegereza impyisi. Mu mwanya muto impyisi iba irakomba imbehe. Irangije iti: "Mbese shahu Baka, ibi bintu biryoshye bitya ubikura hehe?" Bakame irahaguruka, ijya kuyereka icyuzi cyayo, iti: "Ugende ufukure nk'iki cyuzi, amafi azimezamo." Nuko Warupyisi yibagirwa icyayigenzaga, irihuta iragenda. Igeze mu rugo, sinakubwira ukuntu yarimbaguye umusozi mu mwanya muto. Imaze kuyoboramo amazi, itegereza ko amafi yazazamo, iraheba. Nibwo isubiye kwa Bakame iyirakariye cyane. Nuko igezeyo, Bakame iba yayakiranye yombi, iyisomya ku nkangaza y'akataraboneka. Kwibuka icyari kiyizinduye biragatabwa. Imaze kuryoherwa cyane iti: "Mama we, ibi se byo kandi wabikuye hehe, Bakame?" Bakame iti: "Ukagira rwa rutoki rwose, ukabura inzoga y'ubuki nk'iyi ngiyi? Hoshi igenda utemagure za nsina zose, maze amakakama azivuyemo uyashyire mu kabindi, amaremo ibyumweru 3, maze uzasomeho wiyumvire." Ubwo impyisi biragiye, ibigenza uko Bakame yayibwiye. Ibyumweru 3 bishize igotomeraho, maze ururimi rurababuka, inkanka ziratemagurika, umujinya urayica, ifata umufuka no kwa Bakame ntiyasuhuza, ihita igafata igashyira muri wa mufuka ngo ijye kukaroha mu manga. Nuko impyisi iragenda, igeze mu nzira yibuka ko yibagiriwe urujigo rwayo kwa Bakame, iratura, isubira inyuma yiruka. Mu nzira aho ngaho haza kunyura ingeragere, inyura hafi y'uwo mufuka, maze Bakame irasuhuza iti: "Uraho, ngeragere?" Ngeragere iti: "Uracyabaho, Baka? Ese urakora iki muri uwo mufuka shahu, Baka?" Bakame iti: "Ntiwamenya ibyanjye, ubu banshyize muri iyi ngobyi ngo bajye kunyimika, njye ntegeka utunyamaswa turi hariya hakurya, nicyo gituma bagiye bampetse. Nyamara ariko jye simbishaka, kandi ntago babyumva." Ingeragere nayo iti: "Shyuhu, ukivutsa umugisha nk'uwo nguwo, reka nigiremo niba utabishaka." Nuko Bakame ibanza kwangira, nyuma igira iti: "Ngaho jyamo, ariko nawe urampemba." Ingeragere ihambura wa mufuka, ivanamo Bakame, maze iwinagamo. Bakame si ukuwukanira, iradanangira. Nuko irangije iti: "Ngiye kuguteguriza rero." Muri ako kanya ya mpyisi biraje, ibatura umufuka ngo girigirigiri. Igeze hirya iti: "Ariko noneho ko biremereye cyane, iyi nkenyeriye iki? Ay'ubusa, ariko ndakuruha pe, dore igihe wambeshyeye." Nuko ingeragere ngo ibyumve, irasakuza iti: "Reka mpyisi, ntago ndi Bakame, shyira hasi nigendere." Iraboroga cyane, ariko impyisi ntibyumve, ahubwo ikayisubiza ngo: "Dore igihe wambeshyeye, ubwenge bwawe ndabuzi, umunsi ntarengwa ni uyu nguyu." Nuko iragenda no mu manga ngo po! Ingeragere iniha rimwe gusa, igera mu kabande itakirashya. Nuko impyisi irataha. Igenda yizeye ko igiye kwirira ya mafi ya Bakame no kwinywera ya nzoga y'ubuki. Ku mugoroba ntitarabukiyeyo, isanga ka Bakame kidondaritse ku nkombe y'icyuzi cy'amafi yako karimo karoba. Nuko biheha igihinguka aho ngaho, Bakame iba yayibonye. Bakame irayibwira iti: "Warupyisi, ntunyegere, ntabwo abatarapfa nkawe bagomba kwegera abavuye ikuzimu nkanjye." Nuko impyisi irumirwa, igira ubwoba, igira ngo koko Bakame yazutse. Ishya ubwoba itekereje ko wenda ihamye aho ngaho yapfa, ifumyamo irirukanka irahunga. Nuko izinuka ityo kuzongera kwikorereza Bakame no gucudika nayo. Si jye wahera, hahera umugani wa Bakame n'impyisi.